mbabwira ni mwiyeze mugifite uburyo, ni mwiyeze mugihari, ni mwiyeze mugishoboye, mwiyeze mugishobora kuvuga, kuko umunsi wavuye mu mubiri nta kintu uzaba ugishoboye kuvuga, nta mbabazi, ndetse na bamwe bagusengera ku kiriyo cyawe ntabwo ari amasengesho yakujyana mu ijuru, ahubwo araguherekeza akakugezayo neza, ubwo nyine ukagera mu kuzimu fureshi, niba ugiye mu ijuru ukagerayo, ariko ari amasengesho si yo yakujyana mu ijuru, kuko niwe ugomba kuyaturiraho gusaba imbabazi abo wahemukiye cyangwa se abo wababaje, cyangwa se n'Imana yawe, isezerano mufitanye nimba utararyubahirije ukasaba imbabazi wo ku giti cyawe, ariko nta muntu, nta mupasiteri wagusabira imbabazi. Bikore rero ugifite uburyo, bikora ugihari. Uyu mukobwa Charissa abantu benshi bakunze kutavugaho rumwe, kuko wenda ntago yari icyamamare cyane wenda nkanjye, ariko nyine urupfu rwe rwababaje benshi. Nabonye kuri iyi simbi Sabe yabivuzeho hafi kurira. Ranger Lion witwa uriya mukobwa Jessica, nabonye nawe abivugaho cyane, abikomozaho byatara, avuga ko nyine byababaje benshi, avuga ko yarozwe n'inshuti ze, avuga ko ari umukobwa wari ufite igikundiro, ari umukobwa birebire. Gusa Isimbi TV Sabe yagarutse kuri byinshi ku mateka, avuga ko ari umukobwa wari wize kaminuza bachelor's degree, akaba yarasoje masters, akaba yarafite n'urundi rugendo rushasha, ndetse akaba yarashaka no muri iyi minsi nyine ngo yarashaka kujoininga icyo bise worship team. Gusa nyine yarasanzwe akorera Imana byatara, ariko nyine yabaga muri worship team ariko ashaka kujya muri korali. Noneho buriya worship team na korali biratandukanye. For example, worship team bashobora kutagira igitaramo cyangwa se kutagira nka uniform ibaranga, ariko korali igira uniforme. Korali ni nka za ambassadors nyine za irafuze nyine korali, nyine ambassador light family, nyine izo nizo korali. Worship team ni zimwe zihimbaza mu gitondo. Rero uyu mukobwa Imana imwakire mu bayo, ntabwo twajya kumutotora ngo tumuvugeho byinshi, kuko wagiye aba yagiye. Reka tuvuge ngo abasigaye tubafashe mu mugongo, bihangane. Kandi nyine ikindi twababwira ni uko nyine yatahiye cyangwa se yapfiriye mu bwiherero cyangwa se muri toilette. Yagiyemo ari kumwe na bagenzi be bamaze kurya no kwishima, ageze muri toilette babona aratinze, bajya kumurebamo bamwe muri bo, bagezeyo basanga yavuyemo umwuka. Reka rero tuvuge ngo abasigaye mukomeze mwihangane, natwe abahari dukomeze tubafate mu mugongo. Reka dutegereze itariki yo gushyingura, ababishoboye bazajyayo, abatabishoboye muzakomeze mu musengere, ndetse mutange n'ubutumwa kuri social media, wapostinga, wabigenza ute, ni byinshi. Ciao ciao.